reka twongere tubahe ikaze rero mwese mukurikirana urwa Gasabo Films nk'uko mumaze kubimenyera twe tuvuga filime. Rero abakunzi ba filime zacu nongeye kubasuhuza, ndasuhuza mwe mwese mwakoze subscribe namwe mutarayikora mbabwira ngo niyo nkunga yonyine mbasaba ni ugukanda aho nganditse amagambo atukura ubundi tugakomeza tukaryoherwa n'isi dukurikirana filime zacu. Nk'uko rero mubizi dukutanga filime zigiye zitandukanye, hari filime Ibara ry'urukundo, hari filime Nyirankotsa, hari filime Umuruho w'Isano. Ndabizi ko mumaze kumenyera amasaha tugenda tuzibaha, ariko nk'uko mubizi urwa Gasabo ruri muri gahunda yo kugenda rusura abakinnyi mu rugo iwabo, tukamenya uko babayeho muri sinema n'uburyo babayeho inyuma ya sinema. Ni muri urwo rwego abafana mwarambwiye ngo mushaka ngo umukinnyi witwa Ivan. Ni muri urwo rwego rero nagiye gusura Ivan ahantu aba, nubwo mubona ko ari ku gicamunsi ariko nagira uwo mugisha wo kuhamusanga. Ivan, ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane director. Amakuru ni meza. Mbona wambaye isengeri bimeze gute? Iyo nibereyeho mu bundi nuko nguko mba nimereye. Wimbwiye ati wenda ndibuze kukureba nshyiramo akagofero gusa. Wowe n'ingofero rwarahize? Nge nikundira ingofero cyane. Ivan, abafana bacu bamaze iminsi bakurikirana filime Ibara ry'urukundo, filime y'uruhererekane ndetse igeze ahantu kure. Bagiye bifuza kuzaganira nawe inyuma ya kamera, ngo tukagirana ikiganiro nk'icyo twagiranye na Teta, nk'icyo twagiranye na Alani. None uyu munsi nyine naje, reka ngiye ngushimira imbere ya kamera ko wemeye kuduhereza uyu mwanya. Ni iki wabwira abafana bacu? Umwanya se ubundi nabyanga, uri director? Oya, nose undi director muri filime, ariko inyuma ya filime ufite uburenganzira bwo kumbwira ngo nge simari. Icyo nabwira abafana ko kuri filime nibo tuyikorera. Yego. Kandi ikindi nubwo batabizi dusoma comment zose, ndetse ibyo mbese ibyumviro byabo kuri twebwe byose tubitugeraho. Nuko umuntu aba adafite uburyo nawe yahita abasubiza, ariko ndabashimira cyane inkunga badutera aho tugeze hose ni kubwabo. Umuntu uzi Ivan mu Ibara ry'urukundo ashobora kuba atazi uwo uriwe inyuma ya filime. Ushobora kwibwira umuntu ku buryo umuntu uzareba iki kiganiro azamenya Ivan wo muri filime akamutandukanya na Abuba wo hanze, kwivuga ku buryo ushobora kwipresenta nyine umuntu mwahura akahita avuga ati ndakuzi. Amazina yanjye nyakuri nitwa Abuba Ibra, aba nyina nitwa Ivan. Nkaba nkiri umunyeshuri muri universite no Kigali mu Rwanda. Akazi kanjye nkina filime, nta kindi kintu nkora. Gusa sibyo. Uri umusore, uri umupapa, uri Ngewe ndi umusore, ndi umusore. Umusore? Sure. Kubera ko nta mugore ngira, nta mwana ngira. Nose umuntu w'umusore aba mu nzu ingana gutya wenyine? Oya, mbanamo n'undi muntu. Ndese? Mbana na Saddam. Abantu bari gukurikirana ikiganiro, njye wambwiye Saddam, uretse ko njye Saddam muzi uwo ari we, ariko mwebwe gukurikirana ikiganiro ntabwo muzi Saddam. Nose niba tutaba twinjiye mu buzima bwanyu bwite, byashoboka ko wabwira Saddam nawe akaza agakurikirana abagukurikira, kubera yuko bagukunda ari benshi. Ndumva kumenya umuntu mubana bitaba ari ikosa cyane, ntabwo twatandukiriye cyane. Okay. Saddam. Umvase. Aho yarahari ahantu yaragiye kujya, ahubwo iyo utinda gato y'ubusanze ubwo nyine ni umugisha. Kari hano se kuramenyera shaho. None se bimeze byo ngo nitwa nde? Karine. Nose nibyo. Nose mwaje ryari? Wewe. Urugusetswa n'iki? Abantu mukurikirana urwa Gasabo rwose mwihangane, televiziyo uyu munsi ishobora kuza kubisuku. Saddam bababwira. Saddam makuru. Amakuru ni meza tu. Warura. Ni fresh tu. Ko wikokinze. Naringiye job.
uno se umuntu ukakumenyera mu gapira ka oranje nyende kubona imyenda iri kukujabukka ni hatari nyine mu buzima busanzwe ushobora kwambara bitandukanye. wari uzi ko umusanga muri ya myenda akinisha mu nari ibara nzi ko no mu rugo nyine ari iriya aba yiyambariye agapira ka oranje n'ipantaro yenda kuba kaki. Sadamu uri imbere ya kamera ndakeka wabibonye ko nabibonye ndabona kamera. abasaza na respect kabisa bose. Twari turi mu kiganiro abafana b'ibara ry'urukundo basabye ko nazasura Ivan ariko kubw'umugisha nyine kuko mubana biranyoroheye kubabonera rimwe. Hari igihe nari kuzaza ngasanga Ivan niwe uhari cyangwa nagaruka ngasanga ni wowe uhari ariko noneho kubw'amahirwe ndabasanganye nubwo nsanze wari ugiye ariko ndi kugira tuganire n'abakunzi bacu. Sadamu ni muntu ki bibwire atari bya bindi utari kuvuga ngo ngewe. Okay, Sadamu ni umuntu usanzwe, umuntu uri simple cyane mu buzima busanzwe, ni umuntu w'abantu muri make. Ni umucuruzi mu buzima busanzwe, umuntu wese muri downtown. Akenshi nkunda guhura n'abantu bakandeba cyane ngo meze nkaho nkuzi, yego ni njyewe ncururiza downtown, ndi umukweto nicururiza inkweto na n'ubu musanze ndi gusohoka ngenda. Gusa kuba ncuruza inkweto sinzicuruza kubera yuko n'abafana n'abantu baza kungurira benshi suko ndi umunyamahirwe, ahubwo ni bya bindi bakunda muri sinema mu buzima bwanjye, yanca bakavuga ngo umutipe haraho umuzi tu akaba yanguriye kubera ibyo ngibyo. So nkaba nasubira inyuma no kubashimira babwira ngo rwose murakora cyane, nibyo dukina tutabesha, nimwe tubikinira. Comments zanyu turazisoma, so tugendera ku marangamutima. Sometimes ndabizi director warabizi agasoma akavuga anga umuntu yakijyanye gutya bimeze gutya, nawe akabireba bakareba uburyo ki yabyandikamo. Comment zanyu turazibona, abadukunda pe natwe turabakunda cyane. Wenda ikibazo nuko utabamenya ngo bashiraho nimero ujye bahamagara umwe kuri umwe, ariko bidukora ku mutima cyane iyo mutubwiye ngo mukina neza cyangwa icyo mutubwiye cyose. Respect pe. Sadamu arakoze. Ivan ndakeka tugiye kugirana ikiganiro kitari kirekire kandi kitari na kigufi. Abantu babareba mu ibara ry'urukundo hari imico imwe n'imwe bagenda bakubonamo. Ese Ivan na Ibra ni abantu babiri batandukanye. Ibra mu buzima busanzwe ateye nka Ivan? nka 60% kubera yuko ntago navuga wenda ngo nteye nkawe, kuko hari ibintu wowe ari ibintu nyine unyandikira njyewe nkina ariko ntakagombye kuba nkina cyangwa se nakagombye kuba nkora. Bivuze ngo kugira ngo ukastinge cyangwa se kugira ngo umerore ni ukubona ko ibyo bintu ngiye kubyuzuza, niyo ntabyuzuza neza ariko uravuga ati uyu muntu iki kintu yagishobora. Rero ibyo nkora muri filime byo n'ubuzima bwanjye busanzwe biratandukanye cyane, ariko si ukuvuga ko ibyo Ivan akora hatarimo ibyo Ibra akora. Ni nk'ibihe Ivan akora Ibra akora mu buzima busanzwe kugira ngo umuntu kureba nazajya abona iyo character mu mukino ajya avuga ati uriya mwana ngo ni ibigo buzima bwe. Ajya avuga ati uriya mwana impamvu abikoze neza nuko yatubwiye ko ari nakateye. Navuga nk'ikira njye ntabwo ngira uburakari, singira n'umujinya nkuko ubinyinisha, ariko njya amenya nihagararaho nyine ku giti cyanjye, nkumva yuko nta muntu wansuzugura cyangwa se nzi kwifatira imyanzuro. Ikindi nzi kubana neza n'abantu, si ukuvuga ngo ngiye mbyiziho, ni uko bamwe babimbwira. Ikindi Ivan urimo hari abakunda abakobwa, niyo rore wankinishije. Niyo rero nagukinisha no muzima busanzwe ukunda abakobwa. Kandi nakubajije ikibazo. Yakubajije ahubwo nanjye numvise ibyo ushatse kuvuga mu buzima busanzwe. Ukunda abakobwa. Ahubwo sinanareba mu cyumba cyawe wasanga wanaraje n'umukobwa, sinzi uko bimeze. Nguyu ni kameze. No kujya kubireba uyu muniga nanjye ajya nyobera sometimes. Nguyu ni ko ateye mwihorere gute bro. Yewe nakubajije ikibazo. Barabikubajije. Ibyo nkubajije kandi ibyo nsubira. Ndabaje ngo filime ukunda abakobwa. Ni iki kintu Ivan akina muri filime ibara ry'urukundo no mu buzima busanzwe akora? Nanjye ndimo ndagusobanurira ibyo nkina byose, nkakubwira aho nandukanye nabyo naho murira nabyo. Niyo mpamvu nari mubwiye ngo busanzwe ukunda abakobwa ngo niyo role wakiri. Sikavuze Sada nabivuze, ariko njye abakobwa ndabakunda. None se impamvu se Sada nabakunda? Inde utabakunda neri buye. Impamvu ngo mubana babiri wakamubaza ikibazo kimwe bro.
abakobwa wowe urabazi ngo mbange Mujomba akunda umudugudu cyane. ngawe ibyo byose gusa umudugudu ni umukobwa umva kari mu buzima busanzwe umuntu wavuga ngo yanga abakobwa aba ameze nkaho nawe yiyanga sometimes kuko abakobwa niho ari ba mama bacu buri kimwe cyose. So njyewe singiye kuvuga ngo nkunda abakobwa ariko ndanabubaha sometimes. Abakobwa bahura n'ibibazo byinshi cyane cyane. Umukobwa ashobora kubona Ivan muri film akavuga ngo umuntu ari perfect bimeze gute burya se burya sa wenda nk'uburya sa mu buzima usanzwe tuvugishije ukuri atari blague ushobora kugira ngo wirinde indege buri munsi akavana akajya kore muri Amerika bamusanze yifunze mu mujyi imbwa wana burayi nawe mujya munabura ya Mujomba yewe ni director wa mujya muburara mumbwire basinye mbahembera nayo muzakorera ubutaha wenda iyo ni blague yarije gusa nyine hari uburyo abantu bakubonamo Ivan wambaraga costume buri munsi batazi ko Ivan ashobora kwambara singlet gusa icyo muziho muri real life ni umuntu uri humble ari humble aritonda cisha make cyane gusa ikintu kimwe mwangira we kivuga icyo nicyo nashaka kimwe mwangira nawe urakizi ndi bya niki uri ikiwerewere umuga nidashaka umukozi kuri njiro tugiye kwicwa n'inzara ngo musigane nari nzi yuko mubana oya niyo nkuko tubana nshobora kuba nacomotse gato cyane wenda ngavuga ngo nari nzi ko mubana nkaho uri umukozi we nge nari nzi ko nyine ibyo mukinani nabyo mubana ariko Mujomba n'undi ni umukozi inde mukozi nose turi hano kari suri director ndabizi ngaho boss wanjye muri filime nakora telefone afite dore ngini iPhone X we afite iPhone 7 matushe bayita iPhone gatushe 7 Plus koko natandukanye muribona nose ugiye koresha umukozi kurusha amafaranga Mujomba ariko nanone Ibra dusubiremo Mujomba ari hejuru yawe icyambere wowe watubwiye ko ukiri umunyeshuri we n'umucuruzi ngende umucuruzi urakoze cyane mwahurira ahubwo ikintu ngiye kwemera ni kimwe ni hasola cyane nubwo ari umunyeshuri ariko aratigita cyane bimwe bishoboka cyane singiye kukubesha ni wa munyeshuri utavuga ngo umunyeshuri usabiriza ni umuntu uzi guplaninga tushobora kuba tunicaye hano najya nko kurangura inkweto akambwira ngo no hari inkweto nabonye internet ariko zije abantu bashobora kuzikunda nyine tumwita umunyamideli muri make ashobora kureba ikintu cyakundwa n'abantu so sometimes angira inama akambwira ngo ikintu nukikora gutya na gutya na gutya kandi koko nakijyana ku isoko nkabona bikiyemo uko yabimbwiye so turafatanya sometimes sinjye kuvuga ngo inzu tunayishura cyangwa ngo yayishura ariko kenshi turafatanya ukabona ko kana banyijijemo se sawa ni sawa kano kantu umufana ejo bundi yarakamwoherereje nta nubwo arakamarana iminsi ngahe ni ikintu kimbabaje ni ukuntu sinyuma magana ngo gitabo none se ko twatangiye gukina nduguye ngo nagukina sindi umukozi wawe niba utumufana akunda umukozi kurusha boss nimba umufana aramuza akanyereza abantu mukunda aba bantu bombi muze kubakiranura kuko bashaka no kurwana mu kiganiro kuko umufana yakunze umukozi kurusha boss none se ubwo nanjye n'umuneri ari ngewe ibyo no kudutera nese ubwo nanjye mvuga ngo abafana ariko ngiye nzanagura na 12 iri hafi nta kibazo umufana yarakubwiye ngo azayikuzaniye ngiye singiye kuvuga ngo wenda nibyo nifuza hoya buriya ngewe mu bushobozi bwanjye n'aka kanya abafana banjye tuvugana sinumva ko ari ngewe Saddam ushobora kuba natunga X bitewe n'abantu banzi muri real life sinumva ko naba nunze X ariko fine nitwa ko nituvugisha ukuri ngewe iyi X ni umufana cyangwa inshuti niko nabyita ni inshuti nanamuvuga no mu izina sinabitinya ni inshuti w'umuhungu dukorana mu kazi nari nunze telefone nk'iya Kadave kambi kwite ko ngurusha telefone ubungu so arambira twatangiye ibara ry'urukundo mufite telefone uzi ikintu kimbabaza se ariko niyo nari mfite yari jet black iyi matte black yanjye yari jet black arusha iyo yabaga afite telefone yanjye do yabaga ari gukuramo gutya ashaka ino pochette gusa twarwaniraga nakundaga pochette bishoboka kumbi imana iri kureba ivuga ngo reke ringegera pochette ntacyo zayimaze ariko kandi ubu wayijugunye mba narayijugunye ariko mba narayimugaruriye sinayijugunya ko gift ngiye nkunda nuba gift so arambwira ngo rero Saddam ngewe bamwohereje yaguze nuza iPhone 12 ambwira ngo rero Saddam bitewe n'uburyo ukundamo iPhone iyi telefone sindi buyigurisha ansaba yindi yanjye nari mfite ndayimuha akopi ibintu byanjye bishirana arambwira ngo basi jyana mengi uwo muntu yubahwe nubwo utamuvuze ndamuvuga mu mbabarire nari bimuvuga bamwita Joshua Joshua yaragowe Joshua kuri aka kanya murusha imyaka myinshi cyane ariko hari igihe uburusha umuntu imyaka kurusha mind tujye tubyubahira abantu nubwo murusha imyaka hari ubwo anyubaka mu bitekerezo kundusha sometimes n'umuntu nyumva sometimes so kuba nunze X kuri aka kanya su kubera ngewe Saddam mbifitiye ubushobozi sinafata amafaranga 450 ngo njye kugura telefone naze
oya Joshua atari kumukunda oya ntago ari bya bindi byaje ntago ari kumukunda kuko ni n'umuhungu kandi ntago Saddam ari umutinganyi yego ni workmate telefone yanjye arayifasha yiha girlfriend we abafana banjye baranyanga nicyo mvumbuye arayima namufana urifata avuge ngo Saddam ndamukunda kamwohereze iPhone umufana wo hanze ni umuntu dukorana workmate mukubita blague akishima cyane akavuga ngo ikintu cyo abafana nkundira blague zanyu telefone yanjye yiha girlfriend we njye wamingi yubahwe uranabateranyije ikintu mvumbuye nuko abafana batadukunda abafana nyamuneka tubabwiza ukuri uzamwohereza 12 azabambangamiye basi muzamukire hejuru ngewe rero ikiza cyanjye nayigurije ariko nanone wenda kari tureke ibintu bya brage ntago wenda kuba ubana n'umuntu gutya hari igihe kuba udafite telefone ihenze aribyo ntago aribyo biyerekana ko ufite amafaranga cyangwa se wenda ufite icyo wagezeho mu buzima nshobora kuguma ningi ko numva ariyo inyuze rero nkareba ibindi bintu yabiza arababaye mujama no kuduhorana reka nkubwire nk'urugero sibyo ngubu ntabwo nari mbizi ko ino telefone niyo yaba yayibitse kuba ngo afite ino telefone ariko bura tujye gucekinga kuri banki wasanga burya telefone ariko nawe ntago yihaze kuko yabwiye abantu aho yayikuye simfite ubushobozi bwagura telefone y'ibihumbi 440 arabufite mu job urabufite mu job bahora ari ndavuga ngo uyibuze mu gishoro ushobora gufunga iduka hari n'igihe nafunga ariko bya bindi abafana cyangwa babakiriya banjye bakunda hari igihe ntagira ubushobozi bwo kubarangurira yego so ni byiza kwishima aho wishyikira okay tugaruke muri filime ibara ry'urukundo Mujomba ugaragara nk'umuntu ntago ndubone imvugo yo kubivuga urasetsa ariko nanone ukabona wagira ngo arakantu kaburamo ntago nyine Ivan ntarakubwira ikintu ngo uhite umusubiza direct urabanza njyewe biriya bintu ubikora gute koko umuntu rero filime aranavuga ati ngiye mfite umukozi nka Mujomba icyo namukora kandi muri kubona mu buzima busanzwe ari kudusubiza atatubaje ngo nge none gusa muri acting wiyambika irindi zina ari wowe kandi akenshi tubikora kugira ngo nge nicyo nababwiye ngo muri ko akenshi comments ziratwubaka kandi niyo ugiye gukina filime hari urugero rw'umuntu burebera avuga ngo basi man umaye umugisha ngazakina nk'uyu muntu nabishima ko ngiye kugeza umunsi role model wanjye mfite role model ngenderaho sinagera no kuri 20% kubyo akora ariko nibura mbonye ibinakinye biranyubaka ni umuntu bita Mr. Ibu oya niko kuri sinye kwa Mr. Ibu yo mbonye ibinakina niwe role model wanjye kuva kera nyine mba numva ntakina ibyo akina noneho hari uburyo yitabamo niyo umuhamagare ukabona bijyanye na jare y'ibinakina pe nanjye ubwanyo ndi kwireba mba mbona hari byinshi mburaho niyo mpamvu ntongera no gusaba abafana bajye babitubwira bajya babitubwira wenda hari igihe babitubwira tukagira ngo batubwire nabi ariko baba bagukosoye kina gutya nibyo bikubaka ngenza gukina mu ibara ry'urukundo ikintu cya mbere singiye kubeshaho ngiye kuri sinema iyo ariyo yose na sinema nyanca amazi mvuge ngiye imeze gutya imeze gutya umuntu wese uzamamagara mwitaba nkajya kuri tele ngiye gukina iwe niyo mpamvu uzansanga niba ari mu gikoni ngomba kujya mu gikoni nishize hejuru ngo ndi Saddam nde cyangwa nde ku kintu cya mbere nabonye mu buzima kuri iyi si yo wemeye kujya hasi ugakandagirwa na buri muntu wandi uzakukandagira n'uzakugirira impuhwe zikuzamura izo mbinga zakukandagira abone ko wenda umuntu nuko mukandagira nta mpamvu yo kumukandagira n'umuntu muzima niho uzakuzamura wundi wakukandagira so nicyo nabwira abantu benshi bakora sinema aba directors bacu baragorwa bazamura umuntu umunsi umwe gusa umuntu yazamuka akagera hejuru agahita yigira gutya kabamba amaboko maze imyaka igera mu 8 nkora sinema ndabizi urugendo ufite ni nk'urwa Karine imyaka 8 nkora sinema Karine mubona dore nguyu yajyaga i Burundi bajyaga i Burundi gukora nuza gucuruza muri Happiness akajya gucuruza filme CD mu ntoki kugira ngo amafaranga arivamo bakore filme agatekera abakinyi bikimeze gute ukava i Burundi utagaragara no muri filme Saddam nubizi ariyo numbero yawe aricyo kintu ushaka kugira ngo Saddam ndawibutse yigeze kunsura mu rugo dusubira muri ibyo bintu amarira azenga mu maso nambwira Saddam nararushye reka nduhuke yego ngewe umwaka umwe mfite maze kubaka akazina simfite kubaka nibura umuntu nicyo cyifuzo cyane nifuza ko umuntu yanshaka avuga ngo umutipe akina filme nicyo cyari cyifuzo cyane ndashimira Uwiteka amen ndashimira Uwiteka ko nabigezeho
ni kenshi n'abayobozi bancaho bagahagarara bakavuga ndakuzi muco Mbere ya nzanga. yego nubwo banyita inzanga ariko ubuzanga hari icyo bunyiza byinshi kandi mbabwije ukuri ko naho ndagira mu gukina icyo nababwira ni kimwe banyitege nta bushobozi mfite bubikora ariko aba bantu dufite hano bazabitugezaho turabikora ariko nawe muzabigira mu izina rya Yesu ariko hamwe no gusenga uko bigenje gute nta mpamvu yo kwizamura ku muntu uzi ko ari we kukugirira gutya ku rupapuro kugira ngo ujya gukina ibi bintu tukiri aho ngaho nagize amahirwe cyane yo kubasangana cyangwa se yo kubabona mwembi hari abantu twabanje interview nyine nkajya mbabaza ngo nihe sene wakinnye wumvishe ikunejeje n'ibiki ariko ngewe nkurikirana comment kuva ku ya mbere kugera ku ya nyuma hari sene mwakinnye nubwo Ozira adahari hari sene mwakinnye Mujomba na Ivan uri kumusobanurira ukuntu ngo wameshenga amashuka ngo akanga kuvamo umuhumuro w'umukobwa abantu bakurikirana ushobora kugacishaho gake noneho twongere tusohoke kuri Sadamu na Ibra twongere twambara ishusho ya Ivan na na Mujomba mu gakino gato ku buryo uri bukurikirane kuko ari bwemere ko ari mwebwe nasuye kuko umuntu ashobora no kugira namuhinduriye yego ngenda nashimira Imana pe ibyo nakinnye byose mba numva bikindi mu mutwe niyo byamanye rero action Mujo abundi uruzuye cyangwa baba bagutemye mu mutwe ngewe ni salon ndi kubwira wari uri ku muryango ugira utese sinavuga ngo nsubirishemo paturo nyine kuko urabona cyagihe njya kumesa y'amashuka y'amafaranga yose wamaye naguzemo uwo mope noneho ndakomeza ndamesa ariko nagira gutya ngo mwumvamo yamumurira wa mukobwa noneho narindi kuvuga ngo nibura Mujomba utekereza gute ko umuntu ashobora kwihumuriza kumva impumuro y'umuntu mu bintu yameshe yanashyizemo ariko se nibanga wa mukobwa Ozira yazanye yarahumuraga oya wenda gusa ntago bikunze kubaho ariko akenshi wenda gusa ni ibintu dukina kugira ngo tumotivating abantu kikakuzamo kujya gukine ube wa motivating umuntu ariko hari igihe nawe ubwawe umese umwenda ukumva cyane nk'iyo wambaye ukitera deodo uragaruka kongera ukumva cyagiye iyo izuba rikubiseho yamumuriro ngerekagaruka ariko so kukubeshya nira sene yaransekeje cyane kabisa uzi impamvu se nanjye rero mbayitishije narasetse no imbavu zirandya rimwe kabiri gatatu kwa kundi ukatinga ukavati mutangire bundi bushya nk'incirenge kuko ukunda bivuga we twebwe umuntu yari arimo twatimiye mu yo kubabara ahubwo kuko Umujomba we akumvisha uburyo ngo yagiye harane namwicaje hasi agakumvisha uburyo ngo we yafuze imyenda ngo yafuze amashuka ngo umwimuruka ngo gushira noneho bitewe niko se wari unamufatiyemo wowe waramubwiye ngo nabave hejuru wahita agenda yambara ikoti ryawe asohoka ryambaye noneho wibereye no mugenda ko kuba umenye ko umwana wawe Jesse yahishe ahora kuze undi mujo nawe urisanzwe ariko ndabona se no kukubeshya hari abantu mujya gukinana wenda abantu bose dukinana hari mwibara ngewe nta muntu nyapfa kujyana n'ikibazo nawe nuribona ngo ni Alan mukuru wanjye burana n'umuntu duhuza nkawe kuko biriya nanjye nubwo bavuga ngo bavuga ngo nditonda buri iyo bangira Alan nakabaye narakimwe bira bintu bakanyita mubi rero bira bintu birambabaza hanini nk'ibura comment ziraryana birambabaza hanini iyo mbona Alan bamutuka bakajyamo bakandika ngo uri nyamaswa biriya ngeka mbabwiza na Mujomba yabishobora yego nabikora pe nanakora ubugome ku buryo ndi umukozi wo mu rugo nkazabara urugo rwose nkarwica ahubwo n'ubundi araroga musanze urugero rwa hasi Mujomba araroga umurozi wemeye kubana n'undi nimba koko uziko ndi umurozi ukaba wemera kubana nanjye bivuze ngo wowe nawe ahubwo wowe uburozi ufite ariko ngewe ukijya kubeshya ntabwo ari ibanga Mujomba yamari imbere oya imbebe zane yarazimaze kandi bigeze zaratuzengereje rero umuntu umwe afite akamaro yego none se ndazirya Karim umuntu aganire nawe ngewe rata karika nkubwiza ukuri umuvandimwe n'ababare nimba bagutuka muri comment bakavuga ngo uri nyamaswa shima isura wambaye uvuge ngo yasura koko narayikoze acting narayikoze neza nta muntu warushiye bangenzi gutuka bagaga ngenzi yaratutswe ba Celestin gakwa baratutswe ariko se ninde babarushiye kwinjiza amafaranga icyo gihe muri sinema so kina karakta yawe nimba ukinyura umuntu mubi buwa muntu mubi kuko hari umuntu ukuzi muri real life mu buzima bwawe bwa buri munsi wowe ugiye kukubwira ngo uri inyamaswa uri ntaga kuzi mu buzima bwawe buri munsi ariko wowe ukuzi mu buzima bwa buri munsi aravuga ngo this kiniga kizi gukina
wareba uburyo yitonda n'uburyo akinamo ibi bintu. So twebwe turabakinnyi kugira ngo mwe murebe cya kindi, kandi ndabizi nimba mubabara bafana mubabara kubera ko mwitaye kuri iyi filime, mubaye mutayitayeho ntabwo mwababara. Turi kugana ku musozo w'ikiganiro kuko twaganira bukira bugacya. Ivan, niki wumva ushaka kubwira abafana bawe? Njyewe abafana banjye burya ni abantu nubaha cyane, abafana bo mu Rwanda cyane cyane abo muri Amerika ndetse n'abandi bose, ni abantu bagenda bakwereka urukundo kandi neza. Nzi neza yuko abantu twagiye tuganira bagiye banyereka yuko banzi, nta muntu nigeze nsubiza inyuma cyangwa nca amazi, bitewe nuko nibo dukorera nibo tugirira. So rero nkeka yuko badahari urumva n'ubundi nta kintu twari, ntabwo wakina imwe ebyiri eshatu ugahita urekera. Ariko icyo nabwira abafana banjye, kuba njyewe ndi muri sinema ndi gukinara nitwa Ivan, ibintu nkora nyine ku giti cyanjye mba mbikora nivuye inyuma ku buryo numva nkinahanda Ivan nyine yumva yakinnye. Ibyo uwo ubona ukabona ntibabigukiniye neza, ntabwo n'ubundi dushobora gutekereza umuntu uri hano wo muri Amerika, Uganda he ngo duhuze n'ibyumviro byabo. Uko dukinnye kuriya biba ari biriya, ariko ibyo mugenda musubiza muri komenti nyine nkibirana mvuyeho bya mukuru wanjye, hari twese turi mu kazi. Kandi na Mujomba, buno Mujomba ushaka kumubona umeze nk'inzanga ariko agira ibitekerezo bizima, n'umuntu mwabana ni n'inshuti nyine wakigiraho kubana mu buzima bwa buri munsi. Nta nubwo twabana bayigira biriya bintu. Ko mbona mwambara amasaha agiye kumera ki? Oya twebwe ari njya nko ku isoko natubona nkahita mvuga ati reka nkire. Kasako yaranyakije umuvandimwe sinabesha. Urabona tuba twambaye Rolex ariko nawe mbangira ngo nyine atazaga Nyampeza, afite umugore bita Nyampeza. Kugira Nyampeza atazamucisha mije. Sada tugira aho ngaho, urumva ari iki wabwira abafana bawe bakurikirana filime zose ukora? Karinjye abafana iyo nekereje ku bafana Umutwara murya. Abafana bafite 90% bw'ubuzima bwanjye mbayemo kuri uyu munsi. So mbayo kubera abafana. Singiye kubanza gutaruka ahandi ngo mve mu Rwanda nje he. Abafana banjye bo mu Rwanda ba mbere ndabakunda. Sinzi uburyo nabivuga gusa. Ibi witeka gusa abahinga. Yego. Kuko buri umufana mutarabona na kenshi bamwe babahanzi nabo barahari. Nabo ndabakunda pe kandi ndaba respectinga bishoboka cyane. Ariko amaboko akenshi nagiye nyakura ku bafana banjye bo mu Rwanda bari hano hafi. Ngagira hari igihe umuntu agira abafana bimena ku buryo ahari hose afata umwanzo akavuga ngo uyu muntu ndamuhamagara. Ukabona wenda Uganda afite abafana ariyo nge buriya nkunda kuvuga mu izina mujye mumbabarira. Nta kibazo. Hari ariko Suma wenda ndamukunda cyane arabizi. He's a good fan, ni mu friend wanjye kuva kera tukiri n'abana twiga. Suma ni umunyarwanda ariko wakuriye Uganda, yari yavukiye Uganda. Ndamukunda cyane. Hari Alice n'abafana nyine bagiye bambona mu interview ariko ukabona arakwandikiye akanya. Alice nawe ndagukunda cyane, nawe ni umunyarwanda ariko uba Uganda. Nagira abafana baba wenda Belgique, ari USA, hari na Bahrain nabo barahari, ariko gusa ngewe sinkunda abafana bo hanze impamvu nakunda kubavugaho cyane. Kamvuge kuri abo mu Rwanda duhura buri munsi bama motivation, courage ndabakunda. Sinzi uburyo nabivuga gusa ngiye kubera mwebwe. Turacyasatira umusozo, ngiye kubaza buri wese ikibazo kimwe, noneho buri wese atekereza ibibazo bibiri ari bubaze mugenzi we. Ushaka kubana na Abuba ariko wumva ari ikintu wagize amatsiko yo kumubaza utaramubaza. Kuvuga ngo buri wese natekereza ibibazo agiye kubaza mugenzi we. Narangiza tugane ku musozo w'ikiganiro kambabaze, Abuba afite umukunzi? Ndamufite ubu ngubu. Saddam ufite umukunzi? Uranzura ngo mubusha. Saddam kubera agira impamvu ndabasubiza impamvu ntago yayimvugira impamvu ye. Sinabyemera kuko ngewe ndakunda pe nta n'umuntu ukunda nkanjye. Ndakunda naranakunze ariko maze kubabara kenshi. Unsigaye ninyagukunda. Muri make ibara ry'urukundo ni wowe ryazi? Siko nabivuga kuko ndi biri mu ibara ry'urukundo biratandukanye n'ibyo naciye. Ariko abantu benshi bagenda bayimukirwa. Ariko ngewe akenshi sinzi uko nabivuga ariko gusa nsigaye ninyakundana. Abo nakunze bose nabaga bitewe na blague ngira kenshi babumva ko ari blague. Kandi mbyita umugisha mubi. Abo nakunze ngabereka ko mbakunze cyane. Baraguhemukira. Ntabwo ari ukumemukira. Ni abantu biyumviraga amabwiriza gusa. Sorry. Ndi umuntu sociable nkaba navugisha buri muntu wese ariko gusa nanga buriya nagenaga mbyanga ugasanga kugira ngo akunde Saddam
suriya muri gakara umutemeze gute arankunda koko wapi ni umuntu ugira blague nyinshi cyane ntabwo yakunda kandi ngiye mu mutima nziko umukunde so mwisanga ngiye ugiye kubabara kenshi Ibra ni ukuvuga ngo mukuru wawe mu ibara ry'urukundo arana nkorana nawe interview namubajije ikibazo nk'ikimubajije namajije ufite umukunzi arambwa mfite umukunzi nambwa namubwira ijambo rimwe imbere ya kamera anamuvuge mu izina nawe icyo kintu nicyo ugiye gukora imbere ya kamera ngewe ngira abakunzi benshi ngira abakunzi benshi abo mu Rwanda abo muri Amerika twabajije umukunzi ko mukunzi oya nuko ushaka kuturindagiza none nge mama hirwe muvuge basi mubwire ngo turagukunda cyane uvuge Nyamfezi oya ndamuvuga mu izina ko ndamuzi iriya navuze umukunzi si ubona nka kwa Boki ni inshuti yacu no so umukunzi ntabwo wari umukunzi nabajije umukunzi nka she oya ngewe mundeke ndugu yangu Bosco si inshuti yacu umwemera Bosco si inshuti yacu umwemera uriya ni ufite angahe se ndugu yangu ufite angahe amaki amafaranga ugiye kumasa imbere ya kamera mbivuge ariko si ukubeshya ya nuko uvuga ngo arani imbere ya kamera yaravuze ngo Melissa ndagukunda arabimubwira imbere ya kamera yigo noneho nawe bwira umukunzi wawe sheri wawe koko kuba wemeye ubundi biragoye ko umusitari avuga ngo mfite umukunzi biragoye pe buriya Saddam wenda uretse ko watanze impamvu kandi yumvikana ko hariho ibikomere umuntu ahura nabyo mu rukundo bikamukomeretsa ku buryo kongera kwisanga yakunze bigora ariko wowe kuba utinyuza nkubajije ufite umukunzi kabinsubiza umva uri fieri yabye yego ndamufite bivuga ngo ntiyanagutera isoni kumuvuga mubwira ijambo rimwe mubwira ko umukunda kandi umuvuge koko abantu muri commentaire njya mbireba baravuga ngo Ivan ndagukunda ntago ari bari abakunzi nshaka umukunzi wawe bwite ngewe rero bafana banye mabwiza ukuri sibyo nkuko yabivuze ntawe utababazwa mu rukundo abenshi ari igihe ukunda umuntu ntagukunde ari igihe mukundana nkuko nabibabwiye mfite umukobwa dukundana ariko uko nuza arani washobora kumva yuko kumuvuga bitamutera ikibazo nawe bitamutera ikibazo uwanjye numva ko kumuvuga ku giti cyanjye kuko burya nubwo tubeshya nta muntu udakunda kandi nta n'utagira uwakunda burya nuko kijijishije wewe uretse umunsi umwe nzaguhamagara hano uretse ko wenda kwakunda azaba abashyitsi bikarangira oya ariko Saddam ari seriye ndetse nanamwijyaho urugero ariko sinshaka kuvuga ngo mfite abakobwa babiri ngo mbabangikanye mfite umukobwa umwe nkunda ahari arabizi ko dukunda ijambo rimwe gutya bwira uwo mukunzi wawe mubwire ngo Mukanamba ndagukunda Margarita uri ku mutima Speciosa kwemera cyane no reka twenda twe kubigira brage arahari ariko ntago wenda byaba byiza yuko namuvuga Rwanda abahanze ni ubwiru nabwo kuko buryara abantu benshi barafuha bagira umutima mu Sada ikigaragara uyu muhungu Saddam aramuzi rega oya eguka Sada eguka mbikubwire wegutse unyumva neza atangira yavuze ngo uzi impamvu iki kibazo nkimubajije nta nubwo cyakiri mu bibazo nateganyije kubabaza kuko ubundi abantu babiri ntago nababaza ibibazo bisa impamvu nyumaje namubajije ngo nihe scene nagukinishije mu buzima bwa filime ukora mu buzima busanzwe kubira byo gukunda abakobwa ngo niyo scene nakinnye tubimubaje tubisasenguye araturindagiza nibyo rero ari gukora n'ubu aracyaturindagiza ntabwo nabarindagije se niba nababwiye yuko kuba navuga umukunzi wanjye bitari Ivan mu buzima busanzwe role wakinnye umukobwa gutereta riragutereta mu buzima busanzwe umukobwa guteresa wamwemera ntago ari bose oya nyine dufata umukobwa mwiza uwo ari we wese oya atari uwo ari we wese umukobwa nyine mwiza tuvuge urugero reka tubijanishe wenda mabuji cyashatse ashize nko muri sinema nkariri buriya kwa kundi umwirengagiza muri filime mu buzima busanzwe aje nk'ahangaha ukabona kuguyeho mu gitondo akakubwira ngo pe uvuye ku bya sinema dukina ariko mu buzima busanzwe mfite amarangamutima yawe akaza akakugwaho byagenda gute ndugu yangu wakifata mbese nka kwa kundi riri yagukorakoye akajya kuryamisha ukongera ukabyuka paka ukamusohora mu cyumba none akabikora muri real life mu buzima busanzwe bibaye wabintwari cyangwa waba nka Samson
Byashoboka ko nabyemera ariko hari n'igihe byashoboka ko ntabyemera. nyine ngiye nkubashije tukubaje kimwe muri ikibazo kimwe kuki mbese usubiza ibintu biri dabo biri double rega impamvu hari shuwa ebyiri. we noneho ntabwo nkubajije shuwa ebyiri hitamo kimwe. abafana babanze barebe Barebe umukozi mu umuntu buzima okay, bwanjye. reka nshyira general, barebe reka nshyira Muyomba, general. barebe na boss wanjye none baratandukanya Muyomba na boss uyu munsi nyine kabisa Reka nshyira general, umukobwa aramutse anterese nabyemera. Eh. Nabyemera. Umukobwa aramutse anterese nabyemera. wumvisha ariko ikibazo Aramutse ambwiye ko nkunda nabyemera. oya wumvisha aguterese mu buryo nk'ubwo riri yaguteresemo muri mu cyumba akakuryamisha wakeguka ukagenda nk'uko wabikoze muri filime cyangwa wahita ufatira Njye ntago nabyemera. ibyo ndabyemera nanjye ibyo ndabizi ubundi nicyo cyo icyo nicyo twashakaga ariko hano dukishije ndugu yangu ebana atuvanye kuba ugiye igikondo oya kuba ugiye igisenyi uri i Kigali aho kugira uce mu ruhengeri cyangwa uguye cyangwa Uzansenyera nababonye. bagusenyera gute se gusa Ariko ubundi muvuge njyewe. Okay, twagiye Saddam bazi ibibazo bibiri Ivan kandi umubaza ibibazo adusubize ataturindagije nk'ibyo ari gukora. Ivan nabarindagije gute? oya ndakubaza unsubize ihangane gato ndamwitaba nose ndashaka ngo baze ikibazo nge cya mbere niki kintu ukunda kuri isi kuryo ukibuze wabura amahoro? Amafaranga. Koze cyane. Ikibazo cya kabiri nihe mpamvu yatumye uselectinga cinema nk'umwuga? Rero nge kujya muri sinema ntago nagiyemo nshaka nyine yo kuvuga ngo wenda amaramuko amafaranga gutera imbere wenda ibyo nabyo byajemo ariko nikundaga kubona ngiyewe Ibra ndi imbere ya kamera ndi kwactinga ibindi bintu by'umuntu cyase nkuko nkunda ama movie kuyareba numvaga kuba nawe kwactinga kuko nakundaga kureba no mugabo bita Van Vika uramuzi Steve Kanumba na abantu nyine babarora modo banjye no nkuko wavuze Mr Ibu burya buri muntu agira umuntu yakunda ariko nge numvaga kwibona imbere ya kamera wampemba utampemba numvaga byaba binyuze rero nkora ibindi byose nibibe byabangamira yuko nakora na filime ku buryo nakomereka kureka kandi kazi kose nkafata filime. Uyu mwanya no wawe ugiye kubaza Saddam ibibazo bibiri ntumushyireremo imiyaga nk'uko we yabikoze. Saddam ese nkuko nguko bana n'umuntu nkuko urugero turabana sibyo wenda ubwo ni ikibazo gifite A na B umuntu araje hano arakubaza nimba ari A na B nicyo kibazo cya mbere umbajije cyane oya kubera iki gusa nakubaje ikibazo kimwe ndakira hari ibibazo buryo hashe ikibazo gishobora kuba gifite umbajije byose ntabwo wasubije ntabwo nakubaje byinshi suko ntazi kubaza ndugu yangu ariko shiramo imiyaga nk'umuntu mubana kandi bibiri hari ikibazo kigira A na B n'ikindi kikagira A. ubwo A na B byose biri ibibazo ndi busubize A ni A na B ni B ubwo ari amanota abari abiri ikibazo kimwe ukamembera A na B ukayihembera amanota abiri ubwo ikibazo yatubaje no kugira ngo amanota abiri tuye ko umuntu yayegukana wima amanota ne utaza gutuma yisubira niki kigushimisha uri kumwe n'umukunzi wawe muri kumwe mwenyine? Yego singiye kubabesha nkunda umuntu uba free bakubwiza ukuri nkunda umuntu uba free akambwiza ukuri kandi niyifunge anyereka nyine ukuri ngiye kuvuga kambisobanura wari wakundana n'umukobwa agashaka kwereka ko ari we muntu wa mbere akunze naho umuntu arakunda so ngiye ndyoherwa n'umukobwa ujije akambwira ngo si we wa mbere nkunze sinyeka kuri n'uwa nyuma nkunze ariko nibimbera byiza tugakomezanya nawe tuzakomeza biranyubaka. Ikindi kibazo umuntu nkuko nguko wumva wenda director yaje hano tubana gutya umuntu ashobora kuba yaza kuvuga ati se mbwira nko kuri Ibra cyangwa se Ivan ukuntu abayeho wenda ukabamubwira amabanga yacu cyangwa se kidugize nyine muri wowe wumva yuko ntacyo byabigutwaye cyane ntabwo bikora. Njye no muri make mu buzima busanzwe sinzi kwinjira cyane umuntu ariko ntabwo byambuza kuvuga Ivan ni muntu ki Ivan mubona aho ari tubana mu explaining mu ncuro ebyiri Ivan ni umuntu uri simple and friendly. Abyumvise nuko mujomba avugisha ukuri cyakoza cyo iyo tagize tuvuga se ariko kuri oya yabivuze ariko niko kuri nuko ndubye niko kuri none se nakaye kadefo Ivan afite ubwo kibazo kibaye cya gatatu oya ako nakanye ninge ugiye kukubaza nakaye kadefo Ivan afite cyangwa Ibra mu buzima busanzwe tumubana kubera ko nyine ari inshuti akamuvandimwe ariko ako kadefo aragafite gutinda muri toilette
icyo ngicyo cyonyine nicyo mbese yabanjemo wowe urumirwa basi Ivan nakaye kaze fo Saddam afite nawe kakubangamira urumva wowe yibanje muri wese aravuga ati basi ubwo ngo ndagenda ndituma downtown ugira kuri telefone uyimuvugira Saddam nicyo kintu dushwaniye buri munsi direct umbuzi igiye kubera yuko Saddam amakosa agira ni menshi cyane bamukubita ukamwica ariko Saddam nyirihe kosa se ajya akora iyo mwasohotse ukabona rirakubangamiye Saddam ajya agira ibintu by'imikino myinshi mukaba muri kumwe akaza muri nko mu bantu agahita akubwira ngo yanda yabaguze nimugora ngo yambwiye ngo ntiwayishyuye kandi ibyo bintu atari nabyo none yabona ko ari nk'umukobwa mwiza ari kukureba cyangwa muri kuganira agahita ngo Ibra ngo urabona ngo wa mukobwa waguze w'indaya ngo cyagiye nijoro wararanye ngo yabyutse amumagara ngo kuki utamwishyuye ngo nyamushyireho ze cyane nyine kumva birambangamiye ariko in general nta kibazo ngirana nawe kabisa reka mbashimire rero Saddam sinzi niba wavuze ko uri umucuruzi niba bitakubangamiye ugiye kurangira abantu ahantu ukorera niba bitakubangamiye utange nimero yawe kugira ngo uzaza mu mujyi aje kugura inkweto yumva ashaka guteza imbere mu cyomba azaguhamagara ariko niba bitakubangamiye oya ntago biri bumbangamiye njyewe nizi business card zanyoresha iyo ugiye kuri Instagram ukandika Mr Shoes Kigali Mr Shoes Kigali ni page yanjye y'inkweto ncisha y'inkweto ziba zasohotse zose ushobora kuyibona Mr Shoes Kigali nkuko yanditse hano nkagira no kuri Facebook Mr Shoes Kigali no kuvuga ngo Facebook Instagram hose washanga Mr Shoes Kigali so no muri real life uje downtown ukajya mu kizu nyine mu downtown nshasha niko bayita kenshi mu muryango 117 F117 niho nsanga niho mba ndi gukorera nimero yanjye bamamagaraho muri real life yaba ari WhatsApp yaba ari mu buzima busanzwe nayo irahari byemerewe kuyitanga nkasaba n'umuntu uzakora ikiganiro ku editinga azazandikaho biroroshye cyane kandi bantu banye ndabakunda muze mbahinde ni 078 mfite nimero zoroshe 072 20 89 numvaga harimo ibintu bibiri bisa yego ni 82 20 yego abafana ba Ivan buri munsi bakunda kwandika cyaka nimero ya Ivan Ivan birakubangamiye ko watanga nimero yawe ku rubuga cyangwa se niba bikubangamiye urabivuga ubwo ndahita mbabwira uburyo kibaza bakubona niba bitakubangamiye uyivuga ariko uvuga iya WhatsApp ntabwo gutanga nimero yanjye bimbangamiye ko nanjye ngira business nkora mu mujyi y'amatelefone ndetse n'ibindi bintu byinshi biva Dubai kubera nkorana na grand frère wanjye ubayo so ubaye ukeneye ikintu kuri makeya uburyo bwa shipping ubaye ukeneye amafone nahendutse ibyuma by'imodoka televiziyo laptop n'ibintu byinshi rero nanjye nkorera mu mujyi ariko ntabwo ari njye bikoramo ni mushiki wanjye so njyewe ikindi nkuko yabivuze ngira Instagram account hakaba ngira ebyiri ariko imwe yabaye bloqué kubera yuko yabaye hacked ngira iyo bita Ivan official films then numva Instagram niyo nkoresha cyane naho ubundi ushaka nyine urabona hari ukuntu ntabwo kuba badukunda ari ikibazo si n'icyaha ariko ari igihe umuntu akwandikira wenda niba wowe yumva ko afite umwanya umunsi wose akumva yuko nawe uwo mwanya wose agomba kumara ariko kwandikira none wowe utamusubiza kuko afite ibyo urimo ukagira ngo uriyemera kandi ntabwo twiyemera pe gusa uwumva ari interesting cause ni byinshi hari ushobora kugira inama hari ushobora gutera inkunga hari ushobora kukugisha inama hari ushobora ku expressinga feelings ze kuri wowe nta kibazo ndazibaha nimero yanjye ni 072 8 332 niyo ya WhatsApp ariko nyabona ukanyandikira ibintu yajya uvugisha ukuri bavandimwe inshuti zacu na mobile money iriho iyo nimero iri no kuri mobile money hari igihe umuntu yavuga ngo umuteka acuruza inkweto kamufashe ku nkweto
agahita avuga ngo yuzuye ryari iruze nibwo igiye kuzura musoro memory card iruzuye ni turabakunda ukuvuga ngo ndabakunda cyane mwe mwese mudukurikirana umunsi ku munsi niba utarakora subscribe ukayikore ubundi ukurikirane filime zacu uko bwije nuko bukeye ni Nyirankotsa ibara ry'urukundo n'umuruho w'isano vuba hanga tujye kubazanira projet nshyashya kandi abakinnyi mwakunze muri benshi nabo bazongera bayigaragaremo ndabakunda rero abafana mufana aba bantu ndakeka mwanyuzwe naho ubutaha ciao ciao